business development advisors. Uwo murimo rero dushinzwe no gushaka abacuruzi cyangwa se abatazi iby'ubucuruzi ariko tukabagira abacuruzi. Serivisi tubahereza ni nyinshi. Harimo izo kubakorera imishinga, harimo izo kuba abo twabonye kubashaka tukabahugura kugira ngo n'iyo mishinga twabakoreye izabashe kubagirira akamaro. Ikintu nkunda cyane rero muri ba rwiyemezamirimo dukorana nabo ni uko iyo umushatse ukamugenera igihe cyo kumwigisha umushinga cyangwa se uburyo cyo agomba kunguka urabimufasha, ariko bikagira igihe bya bindi bamukoreye abikora akazaza akakubwira ati uzi ko nungutse, uzi ko bya bitekerezo wampaye byangiriye umumaro, akakwerekana rero ariho ubwo twebwe akazi dukora ni ugukomeza ukamwumvisha ko n'indi revu ageze hejuru hari indi agomba kugera gute agomba kugeraho. Imbogamizi zatewe na corona virusi nyinshi ariko nyine ziranatandukanye. Iya mbere nkatwe aba PDA cyangwa se aba business advisors iyo tugiye gushaka nka ba rwiyemezamirimo ugasanga wamukoreye umushinga niba wo kongera ubucuruzi waramusobanurira wumva neza igihe cyo kuwushyira mu bikorwa kiragera, hanyuma nkaburiye mu kwa kabiri korona itangiye icyorezo gikara ugasanga bizinesi yarahagaze neza cyane. Ubwo rero hari gutera impungenge zo kuvuga ngo nzagaruka mu murongo gute, nzongera gutera imibare ya bizinesi yanjye ntunguke gute nk'uko nari narabyigishijwe, ugasanga nyine iyo ni imbogamizi ku muki kuri rwiyemezamirimo. Inama nabahereza ya mbere, bite kuri ibi bihe nyine bamenye ko turi mu bihe bigoye bya corona virusi, birinde barinde n'abandi kubera ko nk'uwishize igihe cyashize byabaye ngombwa ko babafungira cyangwa se n'abandi bose barabafungira uretse n'indi mishinga n'ibindi bigo barabifunga. Icyo gihe rero ugenekereje abantu bahombye ni benshi. Ikindi nabashishikariza ni ugutinyuka bakaguza bakakinyuza nyo bakagira gute bakazamura imishinga yabo kugira ngo ave ku ntera ajye ku yindi.